Well, welcome back. Ikaze nanone, kino ni icyigisho cya kane, ntumbaze rwose uburyo ki twihuse dutya. Dufite ibyigisho 24 none kino ni icya kane, biragoye kumva. Icyumweru kirihuta cyane hano kuri Enka. Rero icyo tugiye gukora muri rino shuri ni uguhera kuri page ya 36, page ya 36. On page 36. Page 36. Tugiye kwiga ku ndorerwamo eshatu z'ibyago bitatu biheruka bikwiye kureberwamo. Indorerwamo eshatu z'ibyago bitatu biheruka. Gusa reka tubanze dusenge. But let's have a word of prayer before we do. Data turi mu ijoro, tugushimiye uburyo ki umaze kutuyoboramo muri rino shuri kugeza amagingo aya. Tumaze kwiga ibintu bitangaje, waduhaye umucyo mwinshi cyane kubigiye kubaho kugira ngo dutegure imico izihanganira ibigeragezo bidutegereje aho imbere. Mwami, ndakwisabiye ngo ukomeze guhumugisha kwiga kwacu, ngo duhumekireho, ngo duhe imbaraga zo kubaho imibereho utwifuzaho muri kino kiragano gikiranirwa. Mwami, dufashe kuba umucyo w'isi kugira ngo benshi bakizwe. Tugushimiye kubw'amahirwe yo gusenga no kubwo kudusubiza kuko tubisabye mu izina ry'igiciro rya Yesu. Amena. That many might be saved. And thank you for the privilege of prayer and for answering us, because we ask it in the precious name of Jesus. Amen. Okay, indorerwamo ya mbere dukwiye kureberamo ibyago bitatu biheruka, birumvikana niyo mu Ibyahishuwe 16, 10 kugeza 21. Tuhafite ubusobanuro bw'ibyago bitatu biheruka muri Bibiliya. Rero reka dusome mu Ibyahishuwe 16, umurongo wa 10 kugeza 11, ahagaruka ku cyago cya gatanu. Hagira hati, turi ku musozo wa page, Marayika wa 5 asuka urwabya rwe, hari ibintu nyirizina tugomba guca akarongo. Ku ntebe y'ubwami ya nyamaswa, intebe y'ubwami ni nyamaswa. Ubwami bwayo ubucura umwijima. Ubwo rero dufite intebe ya cyami, inyamaswa n'umwijima. Kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo. Ubwo rero tubona ko ingaruka z'icyago cyabanje ari cyo cyago cy'ibisebe ziba zigihari no mu cyago cya kane. Icyo ni ikitwereka ko ibyo byago bigenda byongeranya kimwe ku kindi. N'icyo abantu bahereye ko bakora, babyitwemo bate, kandi kuribwa kwabo n'ibisebe byabo bituma batuka Imana nyir'ijuru, ntibihana imirimo yabo. Hari ibintu byinshi by'ingenzi dusanga muri no mirongo. Mbere ya byose ni intebe y'inyamaswa. Icya kabiri ni ubwami bw'inyamaswa. Icya gatatu ni umwijima ku bwami bw'inyamaswa. Icya kane ni ibisebe no guhekenya indimi. And in the fourth place, sores and the gnawing of the tongue. Uburyo rukumbi twasobanukirwamo ibyo bintu ni ukubanza gusobanukirwa uw'inyamaswa ari we. Ukubera ko tubona intebe n'ubwami byayo ari byo bigwirwa n'umwijima, kandi abagize ubwami bwayo akaba ari bo bahekenya indimi zabo. The beast, the members who are the people who are members of the beast are gnawing their tongues. Ubwo rero inkingi nyamwamba y'ibyo byose ni inyamaswa ubwayo. None ino nyamaswa yabarinde, turi kuri page ya 37. Inyamaswa mu cyago cya gatandatu ni imwe mu Ibyahishuwe 13, umurongo wa mbere kugeza wa 10, ndetse no muri Danieli 7, aho ino nyamaswa yitwa ihembe ritoya. Beast is spoken of as the what? As the little horn. Iryo hembe rivuga ibyo gutuka isumba byose, rigatoteza abera bisumba byose, rikibwira guhindura ibihe n'amategeko, rikanategeka kumara iminsi 1260 mu by'ukuri ibihagarariye imyaka. None ubwo iyo nyamaswa dusanga hano mu cyago cya gatanu yabarinde. Beast that we find here in the fifth plague. Ihagarariye sistemi y'ubupapa. Si itorero gatolika ubwaryo, uruhande rw'itorero si rwo nyamaswa. Inyamaswa ni ubupapa bugizwe n'itorero ryihuje na leta. Ubwo rero tumaze gutahura iyo nyamaswa ni imwe niyo mu Ibyahishuwe 13. Iyo birivuze inyamaswa ibirenguriza kuri wa maraya cyangwa se ubupapa. None intebe y'inyamaswa yabiherereye ahagana he? Impamvu nuko tubwirwa ko kino cyago ikigwa ku ntebe y'inyamaswa. Icyicaro gikuru cy'ubutegetsi bw'ino nyamaswa y'ubupapa cyaba giherereye ahagana he? Giherereye he? Ni muri Roma.
niho cyicaro gikuru cy'ubutegetsi bw'inyamaswa. Aho haba ari mu murwa wa Vatikani uri mu mbibi z'umurwa wa kera cyane wa Roma. Ubwami bw'inyamaswa bwo ni ubuhe? Ubwami bwayo buhagarariye abayoboke bayo bose. Wibuke ko ubwami butavuze ubutaka biba bigaruka ku mubare w'abayoboke, nk'uko n'ubwami bwa Kristo bugizwe n'abayoboke be. Ubwami bw'inyamaswa nabwo bugizwe n'abo bose baba baramije inyamaswa igishushanyo cyayo bakanemera gushyirwaho ikimenyetso cyayo. Followers, just like the kingdom of Christ is composed of the followers of Christ, the kingdom of the beast is composed of all of those who have worshipped the beast, his image, and have received the mark. Tubibwirwa n'iki ko inyamaswa cyangwa ubwami bwayo bigera hose ku isi? Kingdom of the beast is global. Reka dusome bino byanditswe bitatu bindi dusanga kuri paji ya 37. Hagaruka kuri ino nyamaswa aricyo kimwe n'ihembe ritoya, tubwirwa ngo nuko mbona umwe mu mitwe yayo, ni ukuvuga imitwe y'inyamaswa, usa n'ukomeretsa uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira, maze Fresno yose and all of Fresno. Mbivugiye kugira ngo menye ko muri maso, gusa nyine na Fresno iri muri uwo mugabane. Ni abantu bangahe batangara inyamaswa bakayikurikira? Isi yose ikurikira inyamaswa iyitangarira. None se ubwo ubwami bw'inyamaswa bwabuhererehe? Buri hose ku isi. Ibyashize 13:7 naho haduhamiriza uko kuri. Hagira hati ihabwa ni ukuvuga inyamaswa kurwanya bera no kubanesha, ihabwa no gutwara abantu bangahe? Gutwara abantu bangahe? Imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. None se ubwo ubwami bw'inyamaswa bwaba buzaba buri ku isi hose? Yego. Ese ubwami bwa Kristo ubwo buzaba buherereye hose ku isi? Yego. Impamvu nuko abantu b'Imana bazaba bari hose ku mubumbe. Turebe mu Ibyahishuwe 17 umurongo wa 1 n'uwa 2. Haza umwe muri abo bamarayika 7 bari bafite za nzabya ndwi, arambwira ati, ngwino nkwereke iteka Marayika ukomeye azacirwaho. Yicara he? Ku mazi menshi. Niwo abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasena inzoga arizo busambanyi bwe. Ese amazi Marayika yicaraho ahagarariye iki? Nanone tubona ko Marayika ari sisitemi igera hose ku isi igategeka isi yose. Ukubera ko mu Ibyahishuwe 17:15 hagira hati, nuko arambwira ati, iyo amazi wabonye wa Marayika yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi, multitudes, nations and tongues. Ese ubwo ubwami bw'inyamaswa bwaba buri hose ku isi? Yego. None se ubwo iyo uwo mwijima uguye ku bwami bw'inyamaswa waba ukwira ku isi hose? Ni cyane rwose. Absolutely. Now, umwijima wibasira intebe y'inyamaswa n'ubwami bwayo ni indengakamere kandi usakara hose ku isi. Iyo uwo mwijima uguye ku ntebe ya sisitemi y'iyo nyamaswa, abagize iyo sisitemi bagenza bate? Bahekenya indimi zabo mu buribwe. Ikigeretseho hagira ikindi kibaho. Imana ibatera kugira umutima uhagaze utuma bicishana intwaro bendaga kurimburisha abantu b'Imana. That leads them to kill one another with weapons they intended to use for the destruction of God's people. Nandese nitugira ku cyo Elena White bivugaho, bino biraza kurushaho gusobanuka. Kugeza hano baba bendaga gukoresha izo ntwaro mu kurimbura abantu b'Imana. Nyamara umwijima ugwira isi mu buryo butunguranye, za ntwaro ntizongera kwifashishwa ukundi mu kurwanya abantu b'Imana, ahubwo zifashishwa mu kurwanya abashutse abo barenganya bakabatera kuba mu ruhande rupfuye. Zakariya 14:12-13 herekeza kuri kino gihe. Iki nicyo cyago Uwiteka azateza abantu bose barwanije i Yerusalemu. Imibiri yabo izashira bahagaze ku birenge byabo, amaso yabo azashirira mu bihene byayo, kandi indimi zabo ziborere mu kanwa. Uwo munsi imidugararo ikomeye iturutse ku Uwiteka izaba muri bo maze basubiranemo. Umuntu wese azafata mugenzi we barwane. Panic from the Lord will be among them. Everyone will seize the hand of his neighbor and raise his hand against his neighbor's hand. Ese muriho murakurura iyo pica? Ni ryari Imana ikura abantu bayo mu bunyage? Ni ku cyago cya gatanu.
iyo umwijima ugwira ubwami bw'inyamaswa buri umwe agira ati buretse gato si twe twagombaga kuba turi mu kuri naho bo bagakiranirwa, nyamara dore bari mu mucyo naho twe turi mu mwijima. Ni iki kirimo kijya mbere hano? Mu buryo butunguranye bahita batahura ko bashutswe n'abakuru babo b'amadini, hanyuma bakabahindukirana. Mwibarize, ni iki gituma indimi zabo zibasirwa n'ibisebe? Ni iki ukoresha ururimi rwawe gukora? Dukoresha indimi zacu mu kuvuga. Ni iki bahoze bigisha? Ni ibiki ubwami bw'inyamaswa bwigishaga? Bwigishaga ibinyoma. Ni cyo gituma iki cyago kibasira indimi. Ngira ngo muribonera ko havuga ko batihannye. Ibyo bigaragaza ko ibyo abagize ubwami bw'inyamaswa biba byarenze igaruriro. Nta kiba cyahinduka ku mimerere yabo, nta kibasha guhindura uburyo ki bafatamo ibintu. Duhera ko tukagira icyago cya gatandatu. Ibyahishuwe 16, 12 n'umurongo 16. Marayika wa gatandatu asuka urwabya rwe ku ruzi runini Ufurate. Ndashaka ko mwita ku magambo aciye akarongo, ayo niyo tugiye kwibandaho. Ni iki cyahere ko kiba ku ruzi Ufurate? Amazi yarwo akamira kugira ngo bigende bite? Kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe. Duhere ko dusimbukire hasi ku murongo waho wa 16. Hanyuma muri bino byigisho muzibonera ikibitera. Babateraniriza ahantu mu Ruheburayo hitwa Harimagedoni. None ni ibihe bintu nyamukuru bigize ino mirongo? Icya mbere ni uruzi Ufurate. Icya kabiri ni ugukama kw'amazi y'uruzi Ufurate. Icya gatatu ni abami baturutse iburasirazuba. Icya kane ni uguhurizwa hamwe kw'abakiranirwa. Naho ikindi ni uko bahurizwa ahantu hitwa Harimagedoni mu Giheburayo. Ibyo nibyo bigize iyo mirongo dukeneye kurebaho. Reka noneho tugire ibibazo by'ingenzi twibaza ku cyago cya gatandatu. Ese uruzi runini Ufurate ruhagarariye iki? Turiho turagaruka ku bimenyetso, si byo se? Ese uruzi runini Ufurate rwaba ruhagarariye iki mu buryo bw'ibimenyetso? Ikibazo gikurikiyeho ni iki? Ni ubuhe busobanuro bw'ikimenyetso gukama kw'amazi y'uruzi Ufurate? Ikindi kibazo, ni bande bami baza baturutse iburasirazuba? Bano bagombe kuba ari Abashinwa? Abantu badashishoza bavuga ko bitewe n'uko Abashinwa baherereye iburasirazuba kubwo bano bagomba kuba ari Abashinwa. Ubwo ni uburyo butarangwamo gushishoza bwo kwiga ibyanditswe. Ikibazo gikurikiyeho ni iki? Ni buryo ki inzira itegurirwa kuza kw'abami baturutse iburasirazuba? Twabonye ko gukama kw'amazi ari byo bitegura inzira. Ikibazo cya nyuma, iryo koraniro ryitwa Harimagedoni ryaba riherereye agana he? Ntituri bwite kuri buri kimwe kiri aha, kubera ko mu cyigisho cyacu kizakurikiraho tuzagura ibyo turiho turiga ubu ngubu. Reka rero tujye ku mvano yo mu isezerano rya kera y'ibyo dusanga muri ino mirongo yo mu Byahishuwe 16, umurongo wa 12 n'umurongo waho wa 16. Tugomba gusubira ku muzi wo mu isezerano rya kera. Ubwo buhanuzi bw'umuzi busangwa mu kugwa kwa Babuloni yo hambere kugarukwaho muri Danieli 5. Iyo nkuru igarukwaho muri Danieli 5, muri Yeremiya 50 ndetse na 51, Yesaya 41. Nanone birafasha kureba ibyanditswe n'abanyamateka b'isi ari bo Zenofoni na Herodotusi, kubera ko nabo basobanura uburyo ki Babuloni yo hambere yahirimyemo. Rero aha tuhafite ipica ngari y'aho byose bihurizwa hamwe. Babuloni yicaraga ku mazi menshi y'uruheruzi y'uruzi Ufurate. Nubwo rwose uruzi Ufurate ari rwo rwari isoko iruta izindi yo gutekana kwa Babuloni, biturutse ku kuba igihe cyose urwo ruzi rwatembaga mu murwa babaga bafite amazi yo kunywa n'ayo kwifashisha mu buhinzi, ingabo zabaga zaza kwigarura uwo murwa, nyamara ntugire icyo uba kubera ko wari ukikijwe n'inkike 3. Ku banyababuloni wari ntanesheka. Nubwo urwo ruzi rwawo rwari rwo soko nkuru y'ubutware bwawo, nyamara ni narwo rwashoboraga kuba rwayibera imbogamizi iruta izindi igihe amazi yarwo yabakamye. Hano hari akantu k'ingenzi. Mu ijoro ryo kugwa kwayo, Babuloni yari isenga ibigirwamana. Ibyo wabisoma muri Danieli 5. Idolatry, you can read it in chapter 5 of Daniel. Bariho banaramya mu buryo bupfuye, banywa inzoga. Bariho banywa kasipadipe tubivuze dutyo. They were drinking the Kool-Aid, so to speak.
ese mu Byahishuwe 17 twaba tuhafite maraya utereka amahanga yose inzoga? Yego. Izina rye ninde? Ni Babuloni. Ese yaba ari we ukuriye imisengero ipfuye no kuramya ibigirwamana? Yego. Ubwo rero muri Daniel 5 tuhafite imva n'ivano y'ibyo. None n'iki cyabaye muri iryo joro? Birumvikana ko Kuro wari generale mukuru w'ingabo z'Abamedi n'Abaperesi, naho Darius cyangwa Dario nk'uko abantu bakunze kumwita akaba umutegetsi cyangwa umwami. Rero Kuro yazanye n'ingabo ze baturutse mu majyaruguru n'iburasirazuba, maze baguta uwo murwa. Amajyaruguru n'iburasirazuba ni ingenzi cyane kubera ko mu Byahishuwe tubona abami baza baturutse iburasirazuba. Kuro ntiyaje wenyine, ahubwo yazanye n'abami benshi nk'uko wabisoma muri Yeremiya igice cya 50 n'icya 51. Yazanye n'abami benshi. Ingabo z'Abamedi n'Abaperesi zahereye ko zikamya umuyoboro w'uruzi rwa Ufurate, iziwuyobereza mu miyoboro yari yubatswe hanze y'umurwa mu buryo bwo kugira ngo amazi asagutse ajya yimanukiramo igihe urwo ruzi rwuzuriranye mu cyimbo cyo kuba yakinjira imbere mu murwa maze akawurengera. Mu gusinda bakagukinya kwabo, dukurikije ibyo tubwirwa n'abana banyamateka babiri b'Abagiriki, Belushazari n'abambari be basize barangaje amarembo y'imirenga yarindaga uwo murwa. Kuro n'ingabo ze niko gukamya amazi y'uruzi Ufurate, binjira banyuze muri wa muyoboro w'uruzi wakamijwe, maze uwo murwa ubwo ari nta nkomyi n'iyo n'imwe, binjiye ari ntawe barwanyije. City fell without opposition. They entered unopposed. In fact, nanditse benshi mu baturage b'uwo murwa bashimishijwe cyane no kwinjira kwa Kuro. Impamvu nuko Babuloni yari isigaye kandamiza bikomeye. Kuro yahereye ko aca iteka ry'uko abantu b'Imana basohoka muri Babuloni maze bagasubira i Yerusalemu. Ni ibintu bishishikaje. Interesting scenario. Biduha imva n'imvano y'igitekerezo cyo mu Byahishuwe 17. Ibyo byose byabayeho byifashishwa mu buryo bw'ikimenyetso kandi bureba isi yose iyo bigeze mu Byahishuwe 17. Ubu noneho tugiye kwita gusa ku ngingo zimwe zo mu Byahishuwe 17. Tuzaba twiga icyo gice tukivuye muzi hanyuma. Reka rero tugire ibibazo rusange twibaza ku Byahishuwe 17. Ninde wo mu bamarayika barindwi b'ibyago wagarutse akavugana na Yohana mu Byahishuwe 17 umurongo wa mbere? Impamvu nuko hagira hati haza umwe muri bamarayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi, maze akavugana na Yohana aho mu gice gikurikiyeho ari cyo cya 17 ku murongo wa mbere. None ikibazo ni iki? Ni uwuhe wo muri abo bamarayika barindwi waje akavugana na Yohana? Agomba be marayika wa gatandatu. Impamvu nuko marayika wa gatandatu ari ukamya uruzi Ufurate. Mu gice cyawo cya 17 tuhabona maraya Babuloni wicara ku mazi menshi, kandi nyina amazi ya Babuloni yari uruzi Ufurate. Ubwo rero hano mu gice cya 17 tuhafite ubusobanuro bw'icyago cya gatandatu. Ese turi kumwe cyangwa? Ikindi kibazo, ese maraya yabahagarariye iki mu byanditswe? Ikindi, maraya uwo yitwa nde? Maraya uwo yicara ku yahe mazi? Ese bizarangira abo bami nayo mazi bigenje bite maraya uwo? Reka dusome mu Byahishuwe 17 ku murongo wa mbere kugeza ku wa 5, hanyuma tujye no ku murongo waho wa 15 n'uwa 16. Ngira ngo murabona ko nagiye nshyira ubusobanuro mu dukubo. Ibyo si umugabane w'iyo mirongo, ahubwo nabikoreye gusa kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Haza umwe wo muri bamarayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi. Ese ni marayika wuhe? Ni uwa kangahe? Ni uwa gatandatu, kubera ko ari we uvugwaho gukamya Ufurate. Ni mu gihe mu gice gikurikiyeho cya 17 tuhabona maraya wicara ku mazi menshi ya Ufurate. Kubw'ibyo rero dusobanukiye ko marayika wa gatandatu aba ari we ugiye gutanga ubundi busobanuro ku cyago cya gatandatu. Hanyuma haza umwe wo muri bamarayika barindwi bari bafite za nzabya ndwi, arambwira ati ngwino nkwereke urubanza, ubusemuzi nyabwo n'iteka. Maraya ukomeye azacirwaho. Ninde maraya uwo ahagarariye? Ni ubupapa, nicyo kimwe n'inyamaswa. Hagira hati yicara ku mazi menshi. Ese ni ayahe mazi yicarwagaho na Babuloni yo hambere? Ni Ufurate. Hakomeza hagira hati niwe abami bo mu isi basamaraga nawe. Mu yandi magambo atera abategetsi b'isi gushyiraho gahunda ze.
ese ibyo nibyo Papa Francis yaba ari harakora muri no minsi cyane rwose? Hagira hati abari mu isi bagasinda inzoga z'ubusambanyi bwe, ese inzoga yabihagarariye iki? Ihagarariye inyigisho z'ibinyoma. Anjyana mu butayu ndi mu mwuka, mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana, ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uwo mugore yari yambaye imyenda y'umuhengeri n'umuhemba. Ano ni amabara meza y'ubupapa, sibyo se? Ntuzigere ubabona bambaye ubururu, kubera ko ubururu ari ikimenyetso cy'amategeko y'Imana. Rero hagira hati uwo mugore yari yambaye imyenda y'umuhengeri n'umuhemba, yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imarigarita. Mu ntoki ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Mu ruhanga rwe afite izina ryanditswe ngo amayoberane, Babuloni ikomeye. Harya ubwo Babuloni yaba yariciraga kuri ruzi? Ni kuri Ufurate. Ubwo rero dusobanukiye ko bino biriho biragura icyago cya gatandatu kijyanye no gukama kwa Ufurate. Rero hagira hati mu ruhanga rwe afite izina ryanditswe ngo amayoberane, Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya. Ese none ubwo yaba afite abakobwa? Sinari nagahuraho n'umuntu n'umwe witwa nyina kandi ari nta bana afite. Nzi abagore badafite abana, ariko nta mubyeyi n'umwe nzi utarigezeho abana. Uno nawe rero afite abakobwa bakora ibyo babwiye. Nyina w'abamaraya n'uw'ibizira byo mu isi. Nuko arambwira ati nandetse rega ino ni Babuloni y'umwuka, sibyo se? Y'amazi wabonye wa maraya yicaraho niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Ngo ni iki Ufurate ubupapa bwicarira ihagarariye? Ntabwo ari amazi ya nyayo, ahagarariye imbaga z'abantu agenga agategeka. They represent the multitudes that she controls, that she rules over. Murongo wa 16, iyo amahembe 10 wabonye ku nyamaswa azanga maraya uwo. Ese abategetsi b'isi mu bya politiki baba bazahindukirana maraya uwo? Ubu ngubu baramushimagiza. Wumve ngo na mutegetsi w'isi mu bya politiki utabona Papa Francis nk'ikintu gikomeye kurenza ibindi ubu Kristo bwigeze. Nyamara kimwe cyo batabona nuko ubupapa bumeze nk'uruvu. Muzi icyo uruvu ari cyo? Ni ubwoko bw'umuserebanya buhinduranya amabara yabwo bitewe naho bugeze. You know what a chameleon is? It's a lizard that changes color according to the environment where it sits. Mbibarize, Antikristo aramutse ari umuntu uzavuga ko ari umuhakana Imana akarwanya Imana, ni abakristo bangahe bamwizera? Ntawamwizera. Gusa aramutse aje yivugaho kuba ahagarariye system ya gikristo kandi akaba arwana ku bakene n'abimukira, akanavuga ko dukwiye kwita ku byaremwe by'Imana, wumve ngo buri umwe yagira ati wow, uno mugabo ni intumwa y'Imana. Everybody says, wow, this guy is an emissary of God. Nyamara icyo badasobanukiwe ni uko hirya y'uwo mwambaro w'ubwiyerobetsi, ibirungo n'imitako yose biri kuri uwo maraya, inyuma yabyo hari systeme Bibiri ivugaho kuba yuzuye ibizira n'ubusambanyi. According to the Bible is filled with abominations and with fornications. Rero hagira hati ya mahembe 10 wabonye ku nyamaswa azanga maraya uwo. Muribuka uko byaje kugendekera Hamani wacuriye abayuda umugambi mubisha? Byarangiye ari umanitswe, sibyo se? Ibino ni ibintu bigenda bigaruka. Ninde wapfiriye mu itanura rigurumana? Nabari batayemo babazuri batatu. Ninde wapfiriye mu rwobo rw'intare? Nabari batayemo Danieli. Urabona iyo niyo mva n'imvano y'ibyo dusanga hano. Ubwo rero nano mahembe 10 ashyigikira maraya uwo, nyamara bizarangira amuhindukiranye. Wumve ngo azamurakarira bya nyabyo, kubera ko tubwirwa ko azamunyaga akamwambika ubusa akarya inyama ze akanamutwika akamukongora. Ubwo n'ubundi buryo bwo kuvuga ko bazamurakarira bya nyabyo, kuko Imana yashyize mu mitima yabo gukora ibyo yagambiriye no guhuza umutima. Harya baba bazahuza umutima n'umupapa kuzamara igihe runaka cyane rwose. Imana niyo yemeye ko biba uko. Imana yagize iti bareke rwose bahuze inama. Let them be on the same page. Ese abubatsi b'umunara w'Ibabeli baba bari bahuje umutima kumara igihe runaka cyane rwose. Ellen White avuga ko umurwa wari waramaze gushyika ku bicu. Imana ibyemera ityo, igira iti mujye mbere rwose mukomeze mwubake. Nyamara ubwo wari umaze gushyika ahantu runaka, Imana yagize iti nimurekeraho ibyo birabaye. Bari bahuje umutima kugeza igihe Imana ihagobotse. Aha naho rero tubwirwa ko bakuru b'amadini n'abategetsi b'isi mu bya politiki bazahuza inama kugeza igihe runaka. Along with the political leaders of the world will all be on the same page until a certain moment of time. Bagaha ya nyamaswa ubwami bwabo
kugeza mu gihe runaka. Icyo gihe ni ikihe? Kugeza amagambo y'Imana azasohorera. Ni ayahe magambo Imana ivuga bwa nyuma ngo itabare abantu bayo? Nayo dusanga mu cyago cya karindwi, aho Imana igira iti birasohoye cyangwa se birarangiye. Bazunga ubumwe kugeza mu cyago cya karindwi, aho Imana igira iti birarangiye. Ese turi kumwe cyangwa? Reka noneho tujye ku cyago cya karindwi. Turi hasi ku musozo wa paje ya 41. This is the bottom of page 41. Marayika wa karindwi asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye. From the throne saying, it is done. Iryo ni ryo jambo riheruka ry'Imana. Birumvikana ko ari irya nyuma rya mbere y'ikinyagihumbi. Si uko Imana itazongera kuvuga ukundi. Tuzayibona imbona nkubone aho mu bwami buzaza. Umurongo wa 18, habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, habaho n'igishyitsi cyinshi. Igishyitsi gikomeye gityo ntikigeze kubaho uhereye aho abantu babereye mu isi. Wa mudugudu ukomeye, uwo mudugudu ukomeye ni uwuhe? Ni Babuloni. Harya mwaba musobanukiwe ibice bitatu bya Babuloni ibyo ari byo? Ni ikiyoka, inyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ikiyoka gihagararira abami b'isi, inyamaswa n'ubupapa, naho umuhanuzi w'ibinyoma ni ubuprotestani bwahakanye. Ese ibyo bice byose biba byunze ubumwe kugeza aha? Cyane rwose. Gusa hari igihita kiba kuri buno butatu, ukubera ko hakomeza hagira hati wa mudugudu ukomeye ari wo Babuloni ugabanywamo gatatu. Bwa mbere bari bunze ubumwe, ababyumva kimwe, gusa ubu bwo bacitsemo ibice. Hakomeza hagira hati imidugudu y'abanyamahanga iragwa, Babuloni ikomeye yibuka imbere y'Imana ngo ihabwe igikombe cy'inzoga y'ubukare bw'umujinya wayo. Aya magambo namwe ne dusanga mu butumwa bwa Marayika wa gatatu, sibyo se? Nanone agaruka mu Ibyahishuwe 19:15 ubwo Yesu abaje ari ku ifarashi y'umweru. Hakomeza hagira ati ibirwa byose birahunga kandi imisozi ntiyaboneka. Bino bihanurwa ku mpera y'ikimenyetso cya gatandatu kiri mu Ibyahishuwe 6:14 kugeza 16 ndetse no mu Ibyahishuwe 20:11. Urubura rukomeye rumanukira abantu ruvuye mu ijuru, ibuye ryarwo rimwe riremera nk'itaranto. Icyo cyago cy'urubura gituma abantu batuka Imana kuko icyago cyarwo cyari gikomeye cyane. Rero ibyo nibyo byago bitatu biheruka. Iby'ibanze ni umwijima, gukama k'ubuterankunga bwahabwaga Babuloni, ndetse n'abakiranirwa kwiruza hamwe mu bwinshi bwabo bukomeye bagahindukirana iyo sisiteme yabashutse. Mu cyago cya karindwi duhera ko tukahagira imirabyo, guhinda kw'inkuba, urubura rugwa ruvuye mu ijuru n'ibindi n'ibindi. Uhabona ibyo byose bidasanzwe. Reka noneho tujye ku gitekerezo gishishikaje, ari cyo ndorerwamo ya kabiri cyangwa imvano ya kabiri yo mu isezerano rya kera y'ibyago. Turi mu kuva igice cya 14 n'icya 15. Bino birashishikaje cyane. Nk'uko twabibonye mu ndorerwamo ya mbere, kugwa kwa Babuloni byo ku bwa Belushazari ni imvano y'icyago cya gatanu, icya gatandatu ndetse n'icya karindwi. Nyamara kandi ndifuza kubamenyesha ikindi gitekerezo cyo mu isezerano rya kera, nacyo cyimva n'imvano y'ibyo byago. Icyo gitekerezo ni imuka Misiri rya Isiraheli. Tuzi rwose ko hari ihuriro riri hagati y'ibyo bitekerezo byombi. Utise tubibwirwa n'iki? Impamvu ni uko nyuma y'aho Isiraheli imariye kwambuka inyanja itukura, nyuma y'aho inyanja itukura imariye gukama, harya n'iki bahereye ko baririmba? Baririmbye indirimbo ya Mose. Ibintu bihita bitwibutsa iby'indirimbo ya Mose n'iy'umwana w'intama. Ibizabaho mu gutabarwa ko ku iherezo biba byaramaze gusohozwa mu buryo bw'igicucu mu gitekerezo cyabanje. Reka noneho tujye mu ntangiriro za paje 43. Now let's go to the top of page 43. Isiraheli yari muri Egiputa, iri mu buretwa bw'icyoka kinini. Ese aho muzi ko Farawo yitwa icyoka kinini muri Ezekiyeli 29:3? Rero tubona Isiraheli iri mu buretwa, Imana ikabasezeranira kubatabara ubwo buretwa. Ni iki Imana yereye ko yohereza kugira ngo isohoze umugambi? Imana yohereje ibyago kugira ngo itere Farawo kureka abantu bayo ngo bagende. Ariko se byagendaga bite kuri buri cyago? Buri cyago icyabaga kiriho kibwira Farawo kiti reka abantu bagende. Nanditse imvugo isubirwamo kenshi aho mu kuva. Byagendekeye bite Farawo?
aho kugira ngo areke abantu b'Imana bagende, yarushijeho kuzabiranywa n'uburakari. Ese bisa bityo byaba bizabaho ku iherezo ry'ibihe? Cyane rwose. Tubona ko ndetse naho mu isezerano rya kera, uko kimwe mu bibazo nyamukuru byagiweho impaka ari icyo kuruhuka isabato. Ngira ngo muribuka ubwo Mose yagiraga ati, reka abantu b'Imana bajye mu butayu kumara iminsi 3 kugira ngo baramye Uwiteka. Mu by'ukuri yari haragira ati, reka tugende tuziririze isabato. Abanyegiputa ubwabo bari babitahuye. Turebe mu Kuva 5 kugeza 5. Umwami w'Egiputa arababwira ati, Mose na Aroni, ni iki gitumye murekesha abo bantu imirimo yabo? Nimusubire mu buretwa bwanyu. Kandi Farawo ati, dore abantu bo mu gihugu baragwiriye, none mubaruhuye. Ijambo risemurwa kuruhuka ahangaha ni Shabati, bivuze kuruhuka isabato. Mubaruhuye uburetwa bwabo. Mu yandi magambo, Farawo yari asobanukiye ko Mose ari aravuga ko abantu bakeneye kujya mu butayu ngo baruhuke byo kuruhuka isabato. Out into the wilderness to rest, to experience a Shabbat. Elena White akurura ibyo neza mu bakurambere n'abahanuzi paje 258 yanditse ati, muri ubwo buretwa bwabo Abisiraheli bari baribagiwe amategeko y'Imana ku kigero runaka kandi batakiyagenderamo. Isabato muri rusange ntiyari icyubahirizwa, ndetse ibyo babakoreshaga uburetwa babategekaga gukora byatumaga kwibahiriza bisa nk'ibitagishoboka. Ariko Mose yeretse ubwoko bwe ko kubaha Imana ari bwo bwari uburyo ku ikubitiro bwo kugira ngo batabarwe, kandi ababakandamizaga bari barabonye imbaraga zirimo gushyirwa mu kongera kubahiriza isabato. And the efforts made to restore the observance of the Sabbath had come to the notice of their oppressors. Ni iki cyabayeho ubwo bageragezaga kuziriza isabato? Gukandamizwa byarushijeho kwiyongera. Ese ibyo byaba bizisubiramo ku iherezo ry'ibihe? Ugomba ubyizere. Ubwo abantu b'Imana basohokaga muri Egiputa, uburakari bwa Farawo bwageze ku gasongero kabwo, maze agerageza Biheruka kugaruza abahoze ari imbata ze yaramaze gutakaza. To recover the subjects that he had lost. Abo bagombaga kwemera ubutware bwe, bitaba ibyo bakicwa. Ese ibyo murumva ari nta handi mubizi? Or be killed. Does that sound familiar? Farawo atangatanga Isiraheli akayigota, bigasa nkaho ari nta gucikira gihari. Abantu batinya ko ingabo za Farawo zaba zigiye kubica. Ibyo tubibwirwa nuko bivovoteye Mose bavuga ko yabakuyeyo akabazana mu butayu kugira ngo bahashirire, nkuko tubibwirwa mu Kuva 14:12. Abisiraheli ntibambukiye aho bimaze igihe bifatwa kare bambukiye. Bifatwa ko bamanutse bagana ku gasongero ko mu majyepfo y'umwimbakirwa wa Sinayi. Ibiramambo igice Isiraheli yambukiyeho igana ku musozi Sinayi ni igiherereye mu burengerazuba bw'amajyaruguru ya Arabia Saudite. Northwestern Saudi Arabia. Intumwa Pawulo igaragaza ibyo neza cyane mu Bagalatiya igice cya 4. Ivuga ko Sinayi iherereye muri Arabiya. None ubwo byaba byarabasabye kwambukira hagana he kugira ngo bave muri Egiputa bajye muri Arabiya? Bagombaga kwambukira ku kigobe cya Kaba. Wumve ngo hari ubujyakuzimu bw'ikirenga. Intete zivuga ko aho Isiraheli yambukiye ari ahahoze ari inyanja y'imbingo n'imifunzo igasa n'igishanga. Batubwo rero bambutse igishanga. Nyamara ibiramambo nuko bambukiye aharehare kurenza ahandi. Bambukiye aho ku kigobe cya Kaba. Turebe mu Kuva 14:3. Farawo azavuga ku Bisiraheli ati, bahabiye mu gihugu ubutayu burabakingiranye. Mu yandi magambo naho gucikira haba hasigaye. Elena White agaruka ku manjirwa kwabo mu bakurambere n'abahanuzi paje 283 na 284. Agira ati, Abahebrayo bari babambye amahema yabo iruhande rw'inyanja, kandi amazi yayo byasaga n'aho ari inkomyi imbere yabo. Mu gihe nanone mu majyepfo hari umusozi wababuzaga kuba bakomeza. Mu yandi magambo naho gucikira bari bafite. Bari baheze mu butayu. Farawo niko kwibwira ati, bahindutse umuhigo utari bumugore. Farawo aherako agatangira kwitegura intambara ya Harimagedoni, tubivuze dutyo. Ntiyitwa ityo mu Kuva, gusa nyine icyo ni kihagarariye. Rero ategura urugamba. Ibyo tubisanga mu Kuva 14:5 kugeza 9. Is in Exodus 14 and verses 5 through 9. Umwami wa Egiputa bamubwira yuko ubwo bwoko bwacitse. Umutima wa Farawo n'abagaragu be irabuhindukirira, barabazanye bati, twakoze ibiki kurekura Abisiraheli bakava mu buretwa twabakoreshaga? Atunganisha igare rye ry'intambara, ajyana n'abantu be, ajyana n'amagare 600 y'intoranywa,
mbega umujinya w'umuranduranzuzi yagiriye ubwoko butitwaje intwaro n'iyo n'imwe n'andi magare y'intambara y'abanyegiputa yose n'abatware bategeka abayirwaniramo bose. Uwiteka anagira umutima wa Farawo umwami w'Egiputa akurikira Abisiraheli, kuko Abisiraheli bari bavuye muri Egiputa bateze amaboko. Abanyegiputa babakurikirisha amafarashi n'amagare bya Farawo byose n'abahetswe n'amafarashi be n'izindi ngabo ze zose, babafatira babambye amahema ku nyanja iruhande rwa Pihahiroti imbere ya Barisefone. Ese byaba bisa nk'aho baguye gitumo bityo bakaba bagiye kurimburwa? Yego, nta makiriro abasigaye. Ese abantu b'Imana baba baranyuze mu gihe gikarishye cy'umubabaro? Uturebe mu Kuva 14:10. Farawo abatuze, Abisiraheli bubura amaso babura Abanyegiputa bahuriye inyuma yabo, baratinya cyane. Abisiraheli batakiri Uwiteka. Ese ibyo ni nabyo abantu b'Imana bazakora mu gihe giheruka cy'umubabaro? Cyane rwose. Nyamara Uwiteka yasezeranye ko ari bubarwanirire. Birashishikaje. Iyo ntambara ntiyari iya Isiraheli, ahubwo yari Uwiteka Imana ishobora byose, nk'uko ari nako biri ku ntambara ya Harimagedoni yo mu Byahishuwe. Nandetse Uwiteka yasezeranye kurwanirira Isiraheli, arababwira ati mwe munyiringire gusa. Ese bino byaba ari gukiranuka guheshwa no kwizera by'ukuri, ari byo kwiringira Imana utizigamye? Yego, ni muri uwo mujyo ari nawe tavugamo ko rwose ubutumwa bwa Marayika gatatu ari ugukiranuka guheshwa no kwizera. Gusa nyine ntibiba bigaruka ku kubarwa gukiranuka kwa Kristo biri aho byonyine, ahubwo ni ukubarwa gukiranuka kwa Kristo bitera nyiri kubikorerwa kuba indahemuka. Turebe mu Kuva 14:13 kugeza 14. Mose asubiza abantu ati mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uno munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Mikayeli azahaguruka, cya gikomangoma gikomeye kijye gihagarikira abantu bawe. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nyamara abantu b'Imana bazasanga banditse mu gitabo cy'ubugingo bazatabarwa. Ubwo byasaga n'aho hari nta gisigaye, Uwiteka yakamije cyangwa se yagabanije amazi y'inyanja itukura. Ese ibyo ntacyo bibibutsa ku byo gukama kw'amazi no kugabanywamo kwayo? Ibyo twabibonye mu cyago cya gatandatu. Urabona, tuba tugomba kureba imvugo zifashishwa tukita ku mahuriro ahari. Ibyo byitwa topologiya, aho ibyabaye mu gace runaka kandi mu buryo bwa nyabwo byisubiramo ku iherezo ry'ibihe. Igihe cyose amazi aba acyunze ubumwe, ino ni ingingo y'ingenzi cyane. Igihe cyose aba akimeze atyo, aba yazanira abantu b'Imana ibyago. Nyamara iyo amaze gukama cyangwa kwigabanyamo, ahindukira abantu b'Imana ubufasha, si byo se? Reka dusome mu Kuva 14:16 n'uwa 21. Imana ibwira Mose iti nawe umanike inkoni yawe, urambure ukuboko kwawe hejuru y'inyanja uyigabanye, Abisiraheli bace ku butaka bwumutse. Divided. And the children of Israel shall go on what? Ibino no gukama kw'amazi y'inyanja itukura. Mu nyanja hagati, Mose arambura ukuboko kwe hejuru y'inyanja. Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uva iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi yagabanyamo kabiri, maze hagati y'aho yarari hahinduka ubutaka bwumutse. Neza neza ni nk'uko ku iherezo amazi azakama ariyo mazi y'uruzi ishusho rwa Ufurate. Amazi y'inyanja itukura yakamiye kugira ngo hitegurwe inzira yo kurokoka kw'abantu b'Imana. Ese gukama kw'amazi byaba ari byo byahaye abantu b'Imana uburyo bwo kurokoka? Cyane rwose. None bite by'icyago cya gatanu, icya gatandatu n'icya karindwi? Ubu noneho tugeze ahashishikaje cyane. Reka turebe mu Kuva 14:19 na 20. Let's notice Exodus 14:19 and 20. Mwibuke ko icyago cya gatanu ari icy'umwijima, icya gatandatu kikaba icyo gukama kw'amazi, naho icya karindwi kikaba icy'imirabyo, guhinda kw'inkuba, imitingito, kugwa k'urubura ruvuye mu ijuru. Urwo ni rwo rukurikirane twabonye. Turebe mu Kuva 14:19 na 20. Abantu baba bari ku nkombe z'inyanja itukura, Farawo n'ingabo ze baje babakurikiye, bisa naho ari nta cyizere kigihari. Hanyuma ku murongo wa 19 akagira ati Marayika w'Imana wajyaga imbere y'ikoraniro ry'Abisiraheli arahava ajya inyuma yabo. Mu yandi magambo, uwabajyaga imbere ahita bajya inyuma. Ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo,
ijya hagati y'abanyegiputa n'Abisiraheli. Bariya ibabera igicu n'umwijima. Ni bande yabereye igicu n'umwijima? Ni abanyegiputa. Abandi ibabera umucyo ubamurikira nijoro. Ntibegerana iryo joro ryose. Tubona umucyo mu bantu b'Imana, naho ku banyegiputa bakiranirwa hakaba umwijima. Ese ibyo byaba bihwanye n'icyago cya gatanu cyo mu Byahishuwe? Cyane rwose. Dusoma n'amagambo ya Ellen White dusanga mu makwambere n'abahanuzi paje 486 na 487. Nyamara ubwo ingabo z'Abanyamisiri zabasatiraga ziteze kubafata bitazigoye, ya nkingi y'igicu yazamukanye isheja yerekeza mu kirere, inyura hejuru y'Abisiraheli, maze imanukira hagati yabo n'ingabo z'Abanyamisiri. Urukuta rw'umwijima rwitambitse hagati y'abahigwa n'ababahigaga. Abanyegiputa ntibongeye kubona amahema y'Abisiraheli, maze biba ngombwa ko bahagarara. Ariko uko umwijima wa nijoro warushagaho kuba mwinshi, niko ya nkingi y'igicu yahindukiraga Biherukayo urumuri rukomeye cyane, rugasakara mu nkambi yose rubonerana nko ku manywa. Ubu noneho Imana ibigiye kwizera ku mbuga y'urugamba. Ino ni intambara y'Imana ikomeye ishobora byose. Nanditse ko ni nako intambara ya Harimagedoni yitwa. Ubwo izuba ryendaga kurasa, tugeze hasi kuri paje 6. Ubwo izuba riba ryenda kurasa, Imana yiyizira ku mbuga y'urugamba ngo irwanire Isiraheli. Bitunguranye ingabo z'Abanyegiputa zifatwa n'urujijo no gukuka umutima. Hagati aho ibyo gukurikira abantu b'Imana baba bishyize ku ruhande, maze bagatangira guhunga. Mu kurwanya abantu b'Imana, Abanyegiputa baba bariho barwanya Imana y'abo bantu. Ino yari intambara y'Uwiteka Imana ishobora byose. Ntiyari intambara ya Isiraheli. Bimeze nk'igihe Sawuli yari mu nzira igana i Damasiko, maze ijwi riturutse mu ijoro rikamubaza riti, Sawuli, Sawuli, undenganiriza iki? Sawuli no kuguhita yibwira ati, buretse gato, none se Damasiko iri mu ijoro? Agombe kuba yaribwiye atyo kubera ko iryo jwi ryazaga riturutse mu ijoro mu gihe we yari hagana i Damasiko ajya kurenganya abakristo. Iryo jwi yariko rimumenyesha ko mu kurenganya abantu banyiri kuvuga ko ari we ubwe yari arenganya. Ugukozeho wese abakoze mu mboni y'ijisho ryayo. Ubwo mwabigiriye umwe mu bavandimwe banjye bato hanyuma y'abandi, ni jye mwabigiriye. Uko niko bibirivuga. Turebe mu kuva 14:24 kugeza 25. Bigeze mu rukerera, Imana ireba hasi yitegereza ingabo z'Abanyegiputa. Wumve ngo Imana kureba hasi kiba ari ikintu gikomeye. Iri muri ya nkingi y'umuriro n'igicu. Ni iki hereka ikora? Icamo ingabo z'Abanyegiputa igikuba. Ubu nubwo noneho ibigiye kubatesha kurimbura abantu bayo, maze ikabateza imidugararo. Umurongo wa 25. Ikura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa bare ko basobanukirwa neza ibyo barimo, yuko batari barwanya Isiraheli. Abanyegiputa baravuga bati, duhunge Abisiraheli kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Bene data, ubwo rero muramenye tube turi mu ruhande rw'Uwiteka. None bite by'icyago cya gatandatu cyo gukama cyangwa kwigabanya kw'amazi? Ibyo nabyo biboneka muri kino gitekerezo. Ubwo ingabo z'Abanyegiputa zasubiragaho inyuma ngo zongere zisuganye, Mose yarambuye inkoni ye hejuru y'amazi y'inyanja itukura, maze arakama. Ese ibyo hari aho bihuriye n'icyago cya gatandatu cyo mu Byahishuwe, aho amazi yahoze yunze ubumwe akama? Mu isezerano rya kera tuba turiho tugaruka ku byanyabyo, naho ku iherezo ry'ibihe tuba tugaruka ku bifite icyo bihagarariye. Rirarakama cyangwa akigabanyamo, aya magambo yombi arakoreshwa. Ese bino byaba byarateguriye inzira kuza kw'abami baturutse iburasirazuba? Uti se abami baturutse iburasirazuba ni bande? Ibyo turaza kuba tubigarukaho mu kanya katarambiranye. Kugeza kino gihe ayo mazi aba yari ikibazo ku bantu b'Imana. Igihe cyose ayo mazi aba yarakihuje, nta makiriro aba ahari. Turebe mu kuva 14:16 no 21. Imana ibwira Mose iti, nawe umanike inkoni yawe, urambure ukuboko hejuru y'inyanja. Wigenze ute? Hano hari ijambo ry'urufunguzo, uyigabanye. Ese muribuka ko Babuloni igabanywamo ibice bitatu? Abisiraheli baca ku butaka bwumutse. Ese abantu b'Imana baba barateguriye inzira yo kurukukiramo? Ibyo nabyo biboneka mu cyago cya gatandatu. Hagira hati, Abisiraheli baca ku butaka bwumutse mu nyanja hagati. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja. Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza amazi y'inyanja inyuma, uyagabanyamo kabiri, maze hagati y'aho yarari ahinduka ubutaka bwumutse. Nyuma y'aho Imana imariye gukamya amazi cyangwa kuyagabanyamo, hano hari ikintu kindi tubona.
ayo mazi aherako agahinduka umwanzi w'abanyegiputa. To the Egyptians. Amazi yahoze ashyigikiye abanyegiputa, ese yaba ari ukuri ko yarashyigikiye abanyegiputa mu gihe aba akihurije hamwe cyane rwose? Nyamara ayo mazi yahoze yunganira abanyegiputa binyuze mu kubuza Isiraheli kwambuka, buno bwo ahinduka umwanzi w'abanyegiputa. Nizere ko muriho murakurura iyo shusho. Biratangaje, ibino nimva n'imvano y'icyago cya gatandatu. Turebe mu kuva 14 umurongo wa 26. Uwiteka abwira Mose ati, rambura ukuboko kwawe hejuru y'inyanja, amazi asubireyo arengere abanyegiputa n'amagare yabo n'abahetswe n'amafarashi babo. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, on their chariots and on their horsemen. And Moses stretched out his hand over the sea and hita wita mu gihe yakoreyemo ibyo mu museke. Mu yandi magambo, bino bibaho izuba rirashe. Uti se kuki ibyo ari ingenzi? Impamvu nuko mu Byahishuwe 16 ahagaruka ku byo gutegura inzira y'abami baturutse iburasirazuba. Iryo jambo iburasirazuba rihakoreshwa ntirikurura neza umwimerere waryo wo mu Kigiriki, ukubera ko mu Kigiriki atari ijambo rimwe ahubwo ari abiri, ariyo Anatole Helio. Ubundi byagasemuwe nka baturutse ku zuba rirashe. Niryo ari abantu b'Imana batabarwa mu cyago cya gatandatu, ni kukuza ko bame baje baturutse ku zuba rirashe. Niryo ari Isiraheli yatabawe, ni igihe izuba ryari rirashe. Urabona, hano yose aba ari amahuriro ariho aratwereka ko bino bifite ikindi bicurera, bityo ko tudakwiye kugira icyo ducikwa. Ntituba turiho turagaruka ku mateka byonyine, ahubwo tuba turiho tunareba ku buhanuzi. Rero umurongo wa 27 ukomerezaho utubwira uti, Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, mu museke inyanja isubizwamo guhurura kwayo mu gihe abanyegiputa bariho bayihunga. Uwiteka akunkumura abanyegiputa hagati mu nyanja, amazi asubira hayo arenga ku magare no ku bahetswe n'amafarashi no ku ngabo za Farawo zose zari zigiye mu nyanja zikurikiye Abisiraheli, ntiharokoka n'umwe muri bo. Ariko Abisiraheli bacaga hagati mu nyanja nk'uko ubutaka bwumutse. Mu yandi magambo, bari bateguriwe inzira yo kurukukiramo. Amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Uko niko kuri uwo munsi Uwiteka yakijije Abisiraheli abanyegiputa. Abisiraheli babona intumbi z'abanyegiputa ku nkombe y'inyanja, bityo Abisiraheli babona ibikomeye Uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku banyegiputa. Ubwo bwoko butinya Uwiteka kandi bizera Uwiteka n'umugaragu we Mose. Ninde uhabwa ikuzo hano? Ni Uwiteka. Ntibigera bavuga ko batabawe biturutse kuba ari beza cyane. Uwiteka ahabwa ikuzo ryose, nta na rimwe ryigera rihabwa Isiraheli. Uti bite se by'icyago cya karindwi? Ngira ngo mureka ko mu cyago cya karindwi cyo mu Byahishuwe tuhasanga igishyitsi, guhinda kw'inkuba, kurasa kw'imirabyo no kugwa k'urubura. Ni ukuri ko ibyo bitigera bikomozwaho mu kuva, nyamara muri Zaburi ho birahari. Mureke tujye muri Zaburi ya 77 umurongo wa 15 kugeza 20, ahaba hibukwa ibyabereye ku rugabano rw'inyanja itukura. Hagira hati, wacunguje ubwoko bwawe, ukuboko kwawe nibwo bene Yakobo na Yosefu. Mana, amazi yarakurebye aratinya, imuhengeri hahinda umushyitsi. The water saw you, O God. The water saw you, they were afraid. The depths also trembled. Esa naho twaba tuhafite igishyitsi, yego. Ibicu bisuka amazi, aho naho tuhafite urubura ruvuye mu ijuru. Ijuru rirahinda. Ese mu cyago cya karindwi cyo mu Byahishuwe naho twaba tuhafite guhinda kw'inkuba cyane. Imyambi yawe nayo irarabya. Ese imyambi y'Imana ni iki? Ni imirabyo. Ese imirabyo yabigaruka mu cyago cya karindwi cyo mu Byahishuwe? Yego. Ijwi ry'inkuba yawe ryari muri serwakira. Imirabyo yawe imurikira isi, isi hinda umushyitsi iratigita. Ibyo nabyo tubisanga mu cyago cya karindwi. Inzira yawe yari mu nyanja, inzira zawe zari mu mazi maremare, ibirenge byawe ntibyamenyekanye. Utese ubibwirwa n'iki ko bino biriho birarenguriza ku byo bikunyanja itukura? Hita wita ku murongo ukurikiraho wa 20. Wayobuje ubwoko bwawe nk'umukumbi, ukuboko kwa Mose na Aroni. Ese ku nyanja itukura haba harabayeho umutingito? Yego. Ese haba harabayeho guhinda kw'inkuba? Yego. Haba hariyo imirabyo no kugwa k'urubura biturutse mu ijuru se? Cyane rwose. Ubwo rero aho hombi tuhafite ibibaho bisa. Mu gitekerezo cyo mu kuva tuhasanga imiterere y'ibibaho isa n'ibyo dusanga ku iherezo ry'ibihe.
itandukaniro rimwe rukumbi ni uko mu isezerano rya kera tuba turiho turareba ku byabayeho nyakubaho, naho mu Byahishuwe ho bakagaruka ku bifite icyo bishushanya. Reka dusome kuva 14 umurongo wa 20 na 27. Bigeze mu rukerera, Uwiteka areba hasi, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa ari muri ya nkingi y'umuriro n'igicu, acamo ingabo z'Abanyegiputa igikuba. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, maze mu museke inyanja isubizwamo guhurura kwayo, mu gihe Abanyegiputa bariho bayihonga. Uwiteka akunkumura Abanyegiputa hagati mu nyanja. Rero tubona amazi akama, ubundi akarohamya Abanyegiputa. They drowned the Egyptians. Turebe mu kuva 14 umurongo wa 28. Amazi asubira hayo arenga ku magare no ku bahetswe n'amafarashi no ku ngabo za Farawo zose zari zigiye mu nyanja zikurikira Abisiraheli, ntiharokoka n'umwe muri bo. None abantu bari bageze hakurya y'inyanja bahere ko bakora iki nyuma y'abanzi babo bamariye kurohama na nyuma y'aho inzira ibateguriwe ngo barokoke abanzi babo? Ni iki bahere ko bakora igihe bageze ku nkombe hakurya? Baririmba indirimbo ya Mose. Ni iki abantu b'Imana bazaririmba ubwo bazaba bamaze kunyura mu bisa n'ibyo? Bazaririmba indirimbo ya Mose kubera ko iyo ari igicucu, banaririmbe iyo umwana w'intama kubera ko ari yo gusohora kw'icyacurirwaga mu isezerano rya kera. Bino babyita topologiya. Tugiye gusimbuka ino ndirimbo idafite uko isa twe kuyisoma, icyama hakagira uyikorera injyana. Ntituzi uburyo ki injyana yayo yagendagamo, kimwe cyo dufite n'amagambo yayo. Gusa byaba ari ntako bisa habonetse uyikorera injyana. Mbibarize, habonetse ukorera ino ndirimbo yo mu kuva 15 injyana, utekereza ko twabasha kuyiririmba? Icyane rwose. Utekereza se ko twabasha kuririmba nk'uko Abisiraheli bagenje? Oya, birumvikana. Kuki babaga bayiririmba mu buryo tutayiririmbamo? Ni ukubera ko ari indirimbo y'ibyo banyuzemo. Twe ntitwigeze twisangaho ku rugabano rw'inyanja itukura haburaho hato ngo dutsembweho. 140 byo bishobora kuririmba ino ndirimbo mu buryo ki irindi tsinda ritabibashamo. Ni ukuri ko abacunguwe bazayiririmba. Bimeze nko mu Byahishuwe 5 ahagira hati, waducunguye udukuye mu mahanga yose n'indimi zose. Abantu bashingira kuri ibyo bakanzura ko abakuru 24 bagomba kuba ari abantu ngo biturutse kuba baririmba ino ndirimbo igira iti, waraducunguye kandi tuzima mu isi nk'abami. Nyamara Ellen White afite igihamya cyavuga ko abamarayika bo mu ijuru ubarema n'abakuru 24 bazaririmba ino ndirimbo. Avuga ko nubwo batanyuze muri ibyo, nyamara ko bazaririmbana n'abantu b'Imana iyo ndirimbo. But they're still going to sing the song along with God's people. And so rero abantu b'Imana bazaririmba ino ndirimbo. Tugeze kuri page ya 50. Kuri ino nshuro ntituri bubashe kugira byinshi tuvuga kuri Ellen White. Tuzamurebaho nitugaruka ku ndorerwamo ya gatatu yo kureberamo ibyago. Gusa reka tujye mu kuva 15, 17 kugeza 18. Niho Imana ijyana Isiraheli nyuma y'aho imariye kuyitabara abanzi bayo. Iyijyana mu gihugu cy'isezerano. Niho Imana izajyana abantu bayo nimara kubatabara Biheruka, izabajyana muri Yerusalemu nshya mu gihugu cy'isezerano. Turebe mu kuva 15, 17 kugeza 18. Uzabwinjizayo ubushinge, unone umusozi w'iyo ndirimbo, ubushinge ku musozi ugakondo yawe. Ese uwo ni uwuhe musozi? Ni Siyoni. Ese 144 bagaragara bahagaze he? Ni ku musozi Siyoni, ahantu witunganirije ngo hature Uwiteka. Ubuturo bwera amaboko yawe yashyizeho Uwiteka. Uwiteka azahora ku ngoma iteka ryose. Lord shall reign forever and ever. Farawo yamenye cyerewe ko mu kurwanya abantu b'Imana ko mu by'ukuri yari harwanya Imana y'abantu. Uburinzi bw'Imana bukwiye kumvwa mu mujyi w'isezerano. Iyo abantu b'Imana bafitanye nayo umushyikirano ushingiye ku isezerano bafitanye, Imana irabarinda ngo badatsembwaho. Igihe Pawulo w'Itaruso yarenganyaga itorero, yariho arenganya Uwiteka. Reka noneho twimukire ku ngingo iheruka iri aha, igaruka ku ihame rya gihanuzi ry'ingenzi cyane. Isiraheli nyayo yari mu bunyage nyabwo muri Egiputa nyayo. Kuri Farawo nyawe Imana ihagurutsa umuntu nyawe ariwe Mose ngo asohoreyo abantu b'Imana nyabo. Isiraheli nyayo yagotewe ku rugabano rw'inyanja nyayo, amazi nyayo agabanywamo cyangwa se akamywa n'inkoni nyayo ya Mose. Amazi aherako yiroha bya nyabyo ku banzi kugira ngo Isiraheli nyayo itabarwe. Moses, literal rod, and then the waters literally avalanched themselves upon the enemies to deliver literal Israel.
ubwo rero igitekerezo cyo mu isezerano rya kera gisohora mu buryo bwa nyabwo kandi kigasorera mu gace runaka. Isiraheli nya Isiraheli iherako ikaririmba indirimbo yo gutabarwa kwayo, kandi Imana ikabajyana ku musozi nyamusozi Siyoni, literal Mount Zion. Ariko nihe Yesu yaba azajyana abantu be nyuma yo gutabarwa guheruka? Azabajyana ku musozi nyakuri ariyo Siyoni yo mu ijuru, aho 144,000 n'abacunguwe bo mu bihe byose bazahagarara. Ese rino si igereranya rishishikaje? Munyemerere ngira ikintu kimwe cyangwa bibiri mvuga ko Rena White. Sinzi ahari niba twahagararira aha, gusa reka ngira ibyo mbarangira kugira ngo tutaza kwirirwa tubigarukaho, si byose? Musimbuke kino gice kigaruka ku buryo nge nambikorere, kubera ko ibyo namaze kubigarukaho. Hano ngaruka ku bakuru 24 abo nigeze kugarukaho. Reka turebe uburyo ki Rena White agira icyo avuga ku byago bitatu biheruka, ndetse ibyo twari twabigarutseho mu muhuro wa kare w'uno munsi. Iyo abakiranirwa bamaze gucira abantu b'Imana iteka ry'urupfu, maze bigasa rwose nk'abantu b'Imana bagiye gutsembwaho, ese icyago cy'umwijima cyaba kizagwa ku isi? Yego. Ese Rena White yaba avuga ko iyo umwijima uje, ibihiriri by'abantu biba byendaga gutembana abantu b'Imana bihita bifatirwaho mu buryo butunguranye? Niko avuga cyane rwose. And it appears that God's people are going to be wiped out. Is a plague of darkness going to fall upon the earth? Yes. Does Ellen White say that when the darkness comes, the multitudes that are about to rush on God's people will be suddenly arrested? Does she? Yes. What does that mean? Ese ibyo bivuze iki? Ibyuko ngo ibirire by'abantu bihita bifatirwaho. Bivuze ko biba bikamye, ni baba bagishyigikira abakuru babo b'amadini. Iyo ukomeje gusoma aho mu ntambara ikomeye kuri paji yawe ya 635 n'iya 636 ubona Rena White agaruka ku byo twabonye, ari byo mutingito ukomeye, imirabyo, guhinda kw'inkuba, kugwa k'urubura, inyanja ihorera. Avuga ibyo bimenyetso byose dusanga mu cyago cya 7 mu Byahishuwe 16. In Revelation chapter 16. What is she? N'icyo bari harakora? Nta kindi kitari kugaruka kuri bino tubona bibaho mu isezerano rya kera. Nanditse hanyuma gato mu gice cyitwa Isinduka umusaka, Rena White yifashisha imirongo igaruka ku ndirimbo ya Mose n'umwana w'intama, that deals with the song of Moses and the Lamb. mu buryo busobanutse rwose. Aho mu ntambara ikomeye ashyira ku rwego rw'isi yose, akanashyira mu buryo bw'umwuka ibyo tubona bibaho mu isezerano rya kera mu buryo bwa nyabwo. Nanditse wibonera ko amaherezo abakiranirwa bazahindukirana abakuru babo b'amadini. Ntibazabi mu bufasha cyangwa ngo babakamireho byonyine, ahubwo bazanabahindukirana babarengere. Nusoma kino gihamya kirekire ikiraro kuri paji 53 tudafite umwanya wo gusoma, ubona havuga ko abantu babona ko bayobejwe. Abapasitoro gito bari baragiye babwiriza abantu ibyo kubanezeza gusa. Babwiye abantu ko amategeko y'Imana yabambwe ku musaraba, nuko imbaga zizabirangwa n'uburakari bugurumana. Uko niko Rena White avuga, bati twarashutswe, maze bahindukirana abo bigisha b'ibinyoma. Ababarataga kurenza abandi nibo babahundagazaho imivumo iteye ubwoba kurenza indi. Aherako akavuga ko intwaro zendaga gukoreshwa mu kurimbura abantu b'Imana arizo zizakoreshwa mu kwica abanzi babo babigishije ibinyoma. Will be used to slay their enemies who taught them falsehoods. Ubwo rero ku iherezo ry'ibihe amazi ntazakama, bityo ngo imbaga zirekeraho gushyigikira Babuloni byonyine, ahubwo bazanaherako bikusaniriza hamwe maze barohamye abakuru babo b'amadini kugira ngo babarimbure. Rero tubona ko rino ari igereranya ritangaje Imana ubwayo yitangiye.